subiremera ibyananiranye muri yasubiremera n'ukuri reka nkubwire akantu iyo mutware wawe wenda cyangwa waba dukurikiye uzi ko hari umugabo ugeze gutaha nijoro aho twari dutuye ataha nijoro baramufata abagizi be n'abashaka kumwambura ari umukire baramukubise bamuca umugongo ku buryo n'ubu ngubu no mu rugo nta kintu akimara kuko uri kumva bamuciye umugongo ntakibasha no guhaguruka aguma yicaye mu kagare gusa uri kumva uraho nk'iyo risike ni risike ikomeye cyane umpaye urugero rworoshye cyane noneho gihe hari umugabo wari umucuruzi twari duturanye atashye asanga bamutegera atashye nk'amasaha saa tanu z'ijoro gutyo saa yine bahita bamwica burundu nk'iyo wenda agereranije akaza agasanga wenda hariho agafiriti ka nyuma mba numva merewe neza nkavuga ati shimwa yesu warakoze we turabasuhuje cyane kandi turabakunda tubahaye ikaze kuri cano yacu njye mubona nitwa Liliane Niyigena ndi kumwe na Chantali amazina y'umugisha ni mama Linda ya rero uyu munsi ndi kumwe n'umubyeyi mama Linda twifuje kuganira ku batwari bacu cyangwa se abagabo umugabo utaha nijoro agataha nimugoroba bwije agasanga abana baryamye umudamu nawe yasinziriye mbese ndabizi ni ikibazo kigoye ingo muri ino minsi abadamu ni ikibazo kibagoye kandi kubyihanganira biba bigoye icyo kintu ugiye cyankomerera cyane hari abo badamu benshi njya numva babivugaho ukuntu abagabo babo bataha nijoro ariko ibyo bintu nkabasha kubihanganisha ntabwo ati mutuze mukomere hari icyo kintu cyarangira ariko kuri njye nko ku ruhande rwanjye hari ukuntu byambangamira nk'ubu nateguye nk'amafunguro umutware wanjye usanga nka 79 ku ijana wagiye mu gikoni wateguye ibiryo uza akunda usanga umugabo ategurira umugore ategurira umugabo kurusha uko yategurira abana yego ugasanga ibintu by'amafunguro ntabwo abyitayeho ariko ndabwira abagabo bagabo mwe reka mbabwira ndabizi murankurikirana nimutahe ku masaha meza igihe ababyeyi abamama abadamu banyu bateguriraho amafunguro nimutahe musangire ku meza mubona gusangira n'abadamu banyu bitaryoha se none se mwawe ku ruhare rwawe cyangwa se tugereranyije n'akazi abatwari bacu bakora cyangwa se umugabo akora wenda tuvuge ku kazi ka leta nta muntu ugenda saa moya cyangwa se akabije ubikorera saa mbiri ese nawe uri kumva ugereranyije nk'igihe uba uri mu rugo umugabo yataha ryari ntago nageranye amasaha yahita atahiraho ariko nko muri muwayene kuko abaga nanone ntago wategeka ku mugabo ngo tahe iki gihe ngo tahe isaha oya ntago ntabagore mwe namwe mbagarukeho ntago mukwiye gutegeka abagabo banyu ngo tahe aya masaha ubwo mugomba kujya inama mukajya inama ati bivanye n'akazi dukora wenda anyway nko mu izindi nzira nka saa mbiri wenda ni nk'urugero ntanze abana batangiye mami turashaka kuryama turashaka ibiryo kandi babyize umubyeyi asangiye n'abana mu rugo ntabwo nahita ntegeka igihe atahiraho ariko bari ngombwa gutaha muri ayo masaha kugira ngo aganire n'umugore we n'umudamu we n'abana ese bana mwiriwe mute mwariye se mama yabahaye iki masaha ya saa sita wenda hari igihe atabaye anashoboye no kuza kurya bari ngombwa biba bikenewe ko umupapa aboneka mu rugo muri ayo masaha ariko bibaho umugabo akayagira wenda gitegwa akayahura se n'inshuti ye runaka cyangwa se bikaba ngombwa ko atinda gutaha icyo gihe ndumva umugabo bitaba impamvu z'uko byakubabaza cyangwa se bigire gute ariko hari umugabo ugendera mu kigare cyangwa se akaba yanyura mu kabari ugasanga bitumye atinda gutaha ese ibyo bintu twabagiriye iyihe nama wamugira nk'iyihe nama nk'uwo mugabo ugendera mu kigare cyangwa se akaba yanyura mu kabari bigatuma atita ku muryango muri make hari abagabo baba bafite impamvu nyinshi zituma bajya mu kabari wari ubizi nabyo hari umugabo utaramenyereye kujya mu kabari anakijijwe ari umuntu utazi inzoga akazinyweshwa n'abo babana yego
ahubwo reka mbyire inama aba bagabo bankurikiye harabankurikiye ndabizi reka mbagire inama mwihanganira ibibazo bibera mu ngo kuko ntago kunywa inzoga bikemura icyo kibazo ntago kunywa inzoga bikemura bikemura ikibazo kiri mu ngo reka hari n'umugabo ugenda akaza yo kinaba basanze mu rugo ngaguhirika inzugi ngaho se kurwana ibyo nibyo bibi umva mama hari abagabo ubusanga bafite kamera mbi ugasanga bafite kamera mbi ugasanga ntibasha gukontura amaranga mutima yabo anyo usanga hari je wasanga bahuye nibibazo mu rugo ariko ntibashe kubikontura icyo kintu nakomeje kugikomozaho nibagaheranwe n'agahinda k'ibyo babona mu ngo zabo mugore nawe ihanganira umugabo wawe ihangana umugabo wawe nimbona afite umuco mubi umwihanganire ibyo bizagufasha uwo mugabo guhita hinduka vuba agahita hinduka mu kanya gatoya biba ari byiza atashye mu gasangiro imaneho iyo wenda agiranije akaza agasanga wenda hari hagafiriti kanyuma banumva merewe neza nkavuga ati shimwe Yesu warakoze we Oh, nkaba tamereza Imana icyubahiro. Ati Imana ishimwe rwose. Nkaba mvuga ati Sheri, oh, waje se ariko yaje na byakonje byahororombye yaba. Ariko Sheri, uzi ko nta gaze tugira. Nibura umuntu ashyushye kandi umuntu afite gaze biramutse we ngo gushyushya no gufatisha imbabura cyangwa se ugacana ku ngo. Ni ibintu rero bigoye. Ndabikoye cyane. Haba nshishikariza abagabo rwose pe bagabo bacu dukunda cyane hari impamvu nyinshi umugore yakwibaza kubijyanye n'umugabo yego ugasanga nk'umugabo amasaha yo gutahiraho ntago ayubahiriza neza ugasanga aratinda ati ndu umugabo mu rugo akaba ndu umugabo mu rugo ahubwo hari na risike nyinshi zibamo usiko umugabo ashobora gutinda gutaha iryo joro ugasanga huye n'ibibazo umutekano inzego z'umutekano zishobora kumufata ese ashobora kugirirwa nabi n'abagizi ba nabi bisambo se bishobora kumwambura abantu se bashobora kuba mwanga ibyo byose ni ibintu bishobora kumubaho ugasanga baraguhamagaye ngo umugabo ari kwa muganga cyangwa se tumusanga ameze gutya ibyo ni ibintu biba biteza ikibazo mu muryango izo ngaruka zose ko nzumva mba numva abagabo bose bagakwiriye bahita bumva ko icyo kintu kitari cyiza cyane kubera ko gutaha nijoro bigira ingaruka nyinshi cyane ugasanga nk'abana bawe bakuranye umuco mubi kavuga ati papa nabona agataha nijoro nanjye ndataha nijoro wese ubyumva ute kira nawe mbyeze njyewe nyine ndikumva umugabo nanone ntabwo twavuga ku gutaha nijoro ashobora no gutaha nijoro bitewe n'impamvu runaka ashobora wenda gutinzwa n'akazi ashobora se gutinzwa n'ibyo wenda yagiyemo runaka ari na byiza atari bibi ariko ikibi ni uko byaba wenda ari bibasha gutaha nijoro wenda bakamugirira nabi ugasanga agize risike zikomeye uzi ko hari umugabo ugeze gutaha nijoro aho twari dutuye ataha nijoro baramufata abagizi be n'abashaka kumwambura ari umukire baramukubise bamuca umugongo ku buryo n'ubu ngubu no mu rugo nta kintu akimara kuko uri kumva bamuciye umugongo nakibasha no guhaguruka aguma yicaye mu kagare gusa uri kumva rero nk'iyo risike ni risike ikomeye cyane umpaye urugero rworoshye cyane noneho gihe hari umugabo wari umucuruzi twari duturanye atashye asanga bamutegera atashye nk'amasaha saa tanu z'ijoro gutyo saa yine bahita bamwica burundu abana be ntibasigaye ari imfubyi bigahita bikukiramo guta ishuri bagahita baba ingegera zimwe zigenda kubera ko umubyeyi we wari ufite ubuhanga ubumenyi bwo kwita ku bana be yabuze kandi wasanga nyina yigize umusonga rero ati mfite umugabo w'umukire bagabo mutaye kare kandi gutya ngo gusenga nibwo buzima cyane ngo gusenga niyo mibereho iyo urugo rusenga ubusanga harimo amahoro harimo umutekano noneho iyo umugabo ari umukristo iyo atagendera mu ngeso mbu usanga urugo rwe ari rwiza cyane yego rwose nabwo biba ari byiza cyane binahangayitse umugore cyane ugasanga arimo arasubira inyuma yumva kandi nta byo kurya yabuze ugasanga umuntu nta kintu yabuze mu rugo ariko arimo arabura keya z'umugabo ugasanga yahorose yanamutse cyane
iyo umugabo ataha kare nibwo ahakeya neza umugore nibwo umugore abasha kumumenya nibwo umugabo abasha kumenya umugore akabasha kumuhakeya akamwegera neza urabyumva neza nicyo taramuza akagenda amenya bike akagenda amenya muri bike byinshi n'abana bakundise kuko nibaje bagakina akababaza makuru ese ku ishuri byagenze gute ese hari ikibazo mwagize umwana arishimaga ati papa nibura arankunda ariko uziko hari abagabo bafasha abana exercice mu byo bize bagahita bagufasha uri kumva umwana azakura avuga ati papa anyitaho cyane aharanire kwiga atsinda ati papa arabanyatsubanuriye muzanira amanota mabi aharanire kwiga agize gute abikunze kandi anavuga ati na papa aranshyigikira umwana akagenda afite confidence papa mfasha kwiga papa aranshyigikira agakura yumva ko papa mu myigire yamushyigikiye kubera kwagutaha kare k'umugabo ugasanga umwana agira gute agira amanota meza n'ikinyabupfura umudamu wese iyo umugabo yatinze gutaha arahangayika pe nkuko wabivuze uziko ushobora nibyo watetse kutabirya n'abana bashobora kuvuga ati papa n'umwana w'umukobwa cyane cyane arakubwira ati njye sindajya papa adahari si papa ari hehe uziko n'umwana yakubuza gusinzira akubaza papa papa ari hehe mama papa niba ataje sindaryama akunga kuryama pe njye rwose nzi abana isi yagiye muri Canada bakajya bakurya kugira bemere kurya bakagenda guhamagara se kuri video call nibura bakamubona kuri telefone akaba ati nibura umwana nyine yo ku bwenge bwe aravuga ati ndamubonye papa uri kumva ko ni ikibazo gikomeye kuba umutware atari mu rugo biba byiza abana babaye hafi y'ababyeyi be bombi umwana akabona wenda kuri abana bato bari bwafata ibitotsi akavuga ati saa moya ndi kumwe na papa saa mbiri ndi kumwe na papa saa tatu ngiye kuryama mbona papa kuko hari igihe usanga hari abana bafite imyitwarire mibi bitewe na ba papa wabo ugasanga amaze ibyumweru bibiri atabona papa we n'umunsi n'umwe papa we asanga yasinzire papa we asanga yasinzire ugasanga wa mwana anabona na papa we akamutinya akitinya cyane ahubwo yibukije akantu uzi yuko hari abantu twe duturage umudamu yarebwiye aransetsa nuko aravuga ati uzi ko boyi wanjye yabonye isaka akavuga ati mama dore umujura arinjiye uzi ko waje umujura ati nuko maze nyina aravuga ati nyina muri kubyumva umwana ati mbonye umujura yinjiye uhita ugenda ugiye kureba iki uwo muntu winjiye tekereza kujya ugasanga umutware wawe aravuga ati uzi ko uyu mwari ati reka ntabwo nari ugasanga nk'uwo mugabo umwana aje aheruka ngo papa nangize ngo ni umujura reka narubwo ngo umwana arazi ko ari se ni umwana wari yarafite nk'imyaka nk'itandatu itanu gutyo uri kumva umwana cyangwa ine nk'aho ngaho uri kumva uwo mwana ntabwo ise niba ise nyine ari umushoferi aza nijoro akongera akabyuka irindi joro umwana uri kumva arabwe aramuzi noneho umwana nyine bari bari mu gikoni nk'uko ubyo bari guprepara ateka kumva arabwe bari kwita ko iyindi nzu iri inyuma ari mu gikoni umwana nyine wari gukinira hanze abonye umugabo arinjiye noneho ahita atabara ati mama ngwino mujura twinjiranye atuzi ko wagiye kutwiba kandi ari papa ahita si nk'ibyo ari gutekaza yiruka ati kandebe uwo mujura muko wagiye asanga ni umutware we ati wabonye byaje rutaha ukagenda umwana n'ubwo azi ko uri na se umva nkubwire icyo kintu ntabwo ari cyiza uri kumva rero umutware utaha nijoro abana umva umwana ashobora no gukura atazi na se pe nk'uko uri kubivuga umupapa bakwiriye gutaha kare mubyeyi uzi nko kubona umwana muri ku meza cyangwa se umutware nyine yatashye muri kumwe hari igihe ushaka kubatetse nk'ibiryo bikomeye cyangwa se umureti uba umusabwa gukatwa cyangwa se inyama ni urugero noneho mu gihe muri kurya umwana akabona ise amukatiye nk'inyama afashe iyo nkuru urayimbwiye ahantu hari ahantu nzi neza kubona abana bari kwiteteshwa kuri papa wabo nkabona biraryoshye papa nkatira inanasi none se ubu ntabwo icyuma cyanyica nkabona umwana arimo aribebeza rwose nkavuga nti mbega byiza ati rwose umva mugabo wita ku bana bawe pe ariko ndaceceka kuko nari mutoya nkajya mvuga ntari kose mana nanjye ni ntandabwira papa nkatira ntabwo nabyemera rwose nanjye papa arankatira ni nanjye ukabona abandi bari kubakatira bari kwitetesha kuri se bari gukina yabasohoka ndetse ni nk'urugero ariko kubona uzi kubona umwana ari kubwira papa ati papa wantamitse inyama
ati nanga inyama ndakubasha giye kwitamira giye biri kumbanga none se ndayikata gutu gasanga papa isamufasha agahita yimukatira akayimutamika ugasanga ubuzima bw'umwana buri kugenda neza kubera ko yabonye umwanya wa papa we ya aba papa cyane babakenewe mu cyane rwose batubakeneye ndetse nabana babashaka kuko yabonye umwanya wa papa wawe ubaho neza ubwonko bukora neza mu ishuri wiga neza ugasanga nyine bimo biragenda neza mu buzima bwawe kuko iyo umugabo atakare nta makimbirane ashobora kuhaba niyo haba hari ikintu mwapfuye mugerageza kukiganiraho kuko mwamwahanye reka nkwibutse n'akandi kantu hari abagabo bavuga ngo niba tahakare ngo ntibagiye guteka yego ibyo bintu byumva gute nawe rero ahubwo hanikina abagabo bajya batinda cyangwa se bakakibeshyaho bakibwira ko yuko iyo umudamu ari mu gikoni ngo bari gutegurira abana ngo ari ntabwo tuba dutegurira abana ngo tuba dutegura abatware bacu kuko iyo utetse ibiryo uba uri kuvuga ati nteka ibyo umugabo wanjye akunda nteka akantu ararya akabasha kwishima ndetse akarya akanijuta agahaga rero umutware iyo bibaye byiza wasoza guteka ukabona arahageze biba ari byiza cyane kuko nibo dutegurira iyo uri gushya ushyashyana uvuga ati nkubwira akantu iyo umutware wawe wenda cyangwa wabadukurikiye arimo avuga ati njye ntago ntahakane ngo njye guteka oya ntabwo ari uguteka ni ukugenda ukabuganiriza abantu umugore wawe arimo ateka arimo ategura amafunguro ubusanga ibyo bintu ari byiza cyane erega ubu ngubu haje n'iterambere uri kubyumva neza umugabo ashobora gutaka no gufasha si ukuvuga ngo ngaraganiriza abana na bya bikora ariko nanasi uri no guteka hari byakugwa nabi cyangwa se uri nawe akaza akagusuhuza akajya agasubira mu nzu akaganiriza n'abana cyangwa se akanagufasha none se niwaba uri guteka mu gihe uri guhata ibirayi akaba yafatisha imbabura cyangwa se mu gihe uri gufatisha imbabura akaba yahata ibirayi haje ibintu rwose byiza cyane tugomba gufatanya nanasi ureka ngo baze tuvuye mu kazi mvuye mu kazi saa 12 dufite abana nibura batatu yego niba umugabo wanjye atashye kare kubw'amahirwe ntabwo yaza tukaba turi kumwe niyo yaba ari gukina n'abo bana nanjye nkateka byamfasha kuko byatuma nkora vuba vuba abana batari kunderanje bihita bituma urugo rugira iterambere urukundo rukiyongera ubumwe bukiyongera ako kantu ko wavuze ko gutaha kare urukundo ruriyongera kuko iyo umugabo ahari niyo mwapfa iki nawe mwamara n'isaha abagore dushimishwa n'akantu gato dushimishwa n'akantu gato ntabwo ari ibintu bikomeye cyane kubona umugabo ari mu rugo biranezeza niba ari ikintu cya mbere kinezeza ni icyo ngicyo tekereza kubona umugabo wahingutse mu marembo cyangwa se ndamuraba kiba ufite za porotaye gukomanga ukaza kumukingurira ukabona afite akantu ka jobu cyangwa se afite kambaraje kado ibintu marisawa ngiye mpita numva nagira guseka nkimubona ku kanya uwo mugabo aba arimo azamura urukundo arushyira ku 150% kuri aba avuga ngo nkukunda 100% uzi umugabo ubona ukuzaniye akamvirope karimo utuntu azaniye abana akuzaniye nawe ukajya tukamwakira sheri unzaniye agaki ugasanga bizamuye urukundo biraruzamuye biraruzamuye ukumva urakomeye umwana uzacunge niyo yaba kuri n'uwawe n'ahandi hantu ukajya ujya wimushyiriye akantu umwana aragukunda cyane aza avuga kanake kanake cyangwa se mu bandi bakaba ngiye papa mu kingi iki cyangwa n'umudamu nawe uzi ko wakigitenge umugabo wagera wakinguriye cyane niko nyine turabikunda cyane turabikunda abagore dushimishwa n'akantu gatoya niyo mpamvu rwose abagabo bacu baba bagomba kutwitaho ko bikwiriye bakatwitaho bakatwitaho natwe tukagira gute tukabagandukira ariko se ngaho mbwira azanye iyo mpano aje wasinziriye uzi umugabo gutaha wasinziriye uri mu bitotsi aya nta kuryama umugabo ataraza kinyarwanda rwose ibyo bintu byari ibyo abakera bakagira inkuru ahubwo uramutegereza umugabo uricara ukamurindi hariho n'undi muntu nawe umeze nkanjye uryama umugabo ataraza tugira inama hari umuntu uryama umugabo ataraza narasi we yajyaga saa 8 akaza saa 9 ukicaye oya mbwira noneho umugabo yari saa 10 yaka mama sharumi we hari umugabo uryama umugabo ataraza koko njye nabyo nzi pe turimo turavuga ko abagabo bataha nijoro ariko umenye ko igihe cyose atahira ugomba kumurindira kereka njye mbyize rero saa 8 saa 9 umugabo
ataraza ubukicyo kimutegereje ibisoro bikiri ku meza pakaje ubwiye byahoze ucana imbabura ukajya gushyirushya turi kuvuga ngo bagabo bacu mutahe kare ariko nubwo turi kubivuga umenye ko wenda biri bwumve abantu bari bubyumva ari nka 80% 20% basigaye haruta hagukubita waryamye ntaraza kubera iki ariko umbwiye cyane hari umudamu yari inshuti ya mukuru wanjye umugabo yaramutegetse niba atarata niyemerewe kuryama niba atarata niyemerewe kurya oya naga ni nabyo kandi agasanga ibyo biri ku meza iyo yabaga ari umuceri agasanga byahoze yafatishaga imbabura akabishyushya amazi na teremusi yari afite iyo gihe agahita ateka amazi y'iwaroga ubwo rero kugira ngo ubuzima ari kuri kumva ko bugoye kugira ngo urwo rugo rukomere ariko kugira ngo wa mugabo azabashe guhinduka nuko wabasha gufatisha iyo mbabura umugabo akavuga ati ngiye kujya ntaha kare ndabona umugore wanjye ababaye cyane kugira ngo afatishe imbabura kuba ritaha ryanjye rya nijoro yego agahita avuga ati ngiye kubireka ngiye kubireka ndese wanamusengera buriya gusenga ni byiza cyane amasengesho arafasha ibyo bintu wakihangana cyangwa icyo kintu ugiye wakomeza ugasenga niba atasamu nawe ugakomeza ukihangana ukamutegereza nawe yari umuntu utekereza akajya akavuga ngo biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera ni ukuri se biremera muri Yesu ibyananiranye biremera hamwe no gusenga ni ukuri nta cyananiranye ibidashoboka Imana irabishobora urugo rwagezemo amasengesho umugabo agira gute arumvikana kandi buriye nasanze abagabo ari beza uziko umwera imbuto agaruka umugabo wamwera imbuto ko nandi kukubwira ko kumurindira areba akababaro wamurindiranye agahita ahinduka kuko cyasanga urya kandi no kumwubaha ukicisha bugufi nibyo ndi byatanga ukubita ukihangana kugasiko ko umugabo mwiza ubu mwubitira iki ubu nzizi iki nkora iki se bas ni iki nkora kitagushimisha ngo nyihindure ukamugirira nibanga yego nsi ngombwa ko wirirwa wiruka nkuvuga umugabo wanjye ataha nijoro atahangubita oya tuzi usenga Imana uwiteka uriya mugabo ni wamumpaye fasha tube hamwe neza tubane neza ataha amasaha meza Imana yanjye urabona ndamukene ntago ari ngombwa kugenda usakuza amaturanyi uriya mugabo wanjye aranani oya niyo yaba ataha nijoro mubikira ibanga cyane nawe hari igihe agira ngo akavuga ati ibintu nkora ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza agahita agira gute ahinduka yego kandi kiri tugasengera ingo cyane ya rero mbere y'uko tugera ku musozi mama Linda gusa nagukunze wanganiririye nanjye nagukunze cyane uri inshuti nziza ndagukunda cyane pe ndagukunda pe nanjye ndagukunda ushobora kwibaza uti se birashoboka ko yuko niyo yaba yatashye nijoro muri uko kwihangana twavuze ukamutegereza ariko bibona byiza mbere y'uko mufata amafunguro mbere y'uko murya kuryama mukamanza mukiragiza Imana ariko uzi umugabo niyo yaba ajya muri ibyo bintu byose atinda cyangwa se agira gute ariko uzi ko hari n'igihe umugabo atahugura n'igitenge cyangwa se nanaguhahire ayagera mu bindi bintu utazi biba byiza iyo ubanje ukasenga ikintu kiragoye bisaba umutima ukomeye kandi n'Imana ikagufasha ariko se ubundi ujya wibuka ko iyo umugabo yataha saa tanu yataha saa yine yataha saa ngahe mu gihe atarahinduka ariko mu gihe atarafata ingamba gutakana uzi ko wibuka ukanava no mu bitotsi aho wamurindiriye uhondobera ukavuga ati Imana iri funguro ryeze uritunganye uri umugisha yego ukibuka no gusenga aho gutekereza umugabo anatashye niyo yaba yagiye aryamye nijoro akajya kumva uri kumusengera nijoro burarongo ari amasaha saa cyenda ariya ngo ni sawa ngo yirukana abadayimoni abo bahagurukiye ingo zose akazirukana yego disi ubundi rero Imana igahita iganza muri urwo rugo buriya saa cyenda za mu gitondo hariya niho gusengera urugo rero biba bigeze wowe uri umudamu ukabyuka ugafata iya mbere ugasenga iyo ufite n'umutware muri kumwe nawe abyemera akagufasha ugasengera urugo rwanyu biba ari byiza cyane ubundi mbere na mbere ikintu cyose gusenga Imana mbere
na mbere Imana twaganirije byinshi kandi twavuze na byinshi ndibaza ko hari benshi birubaka hari benshi birahindura ibitagendaga neza mu ngo hakaba hari icyahindukaho nibyo twifuza nacyo kiba cyatumye dukora iki kiganiro kugira ngo abanyarwanda tubashe kubaka ingo nzima cyangwa se ingo zishingiye kuri Yesu yego yego ya rero twabikunze kandi twakunze kubana namwe twabikunze kwa mwakuri iki kiganiro cyacu mukadutega amatwi ni byiza cyane turabakunda cyane bye bye amahoro y'Imana abane namwe kandi migisha ni byiza yivuye mu ngo zanyu kashe kubate.